Vugisha uwo muganga umume. Vugisha uwo muganga. Vugisha uwo muganga. Aha, niwe muri kuvugana? Yes, hello. Imodoka yumuriye ku muntu na moto, ndetse na moto. Ibi ni ibiki? Umeze kuriya, dore uburyo yabaye rwose. Muganga, niwe wagize ute? Wari wambwiye ko biriya bintu mbikore nk'uburyo nabikoze, kandi nabikoze, byagenze neza nk'uburyo yari yabintegetse. Ese wowe wamubwiye kujya moto bahita bamuteza inzoga kuriya? Namubwiye ngo Yes, reka nizere ko umeze neza aho dukurikirana umunsi ku munsi. Wakoze subscribe, n'ubushimiye cyane. Aho utarayikora, ni umwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Bari mu bice bigiye bitandukanye, murabizi, ni bucece mu gace mwami byashuwe ni kibazo nk'uko bisanzwe bibakurikirana hirya no hino. Hari inkuru rero, umuntu wampamagaye ambwira ko agiye kudusangiza inkuru, nk'uko muri kureba ku mashusho yacu turimo tugenda turi kwerekezayo. Iyo nkuru ngo agiye kudusangiza, yanyuraga ambwira ko esanse si iyi ngiyi ibura, reba hari abantu benshi, ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza ubu muri aka kanya. Rero sindamenya hehera, nze mbaza abantu, we mbaza abantu aha ngaha ukuntu bimeze. None se ahantu ngo habaye inkuru idasanzwe aha ngaha ni hehe? Dore ni hano hirya hari umugabo bafashe wibye moto, amuteza injuga. Ngwino makwereke. Bamuteze inzoka. Reka ze tujyane, reka ve mu modoka, ni hafi aha. Ni hafi, ni hafi. Kamerama, twiruke, udasanga bigeze ye, ni hafi. Ni hafi. Reka tugende turebe uko bimeze. Tugereyo. None se Yego. Ubujura busanzwe aha ngaha ra? Ubujura Burasanzwe. Basanzwe rwose, ahubwo uwo muganga wenda wabidufashijemo kw'izo nzoka. Umva, turamushaka. Gatoya mbaze, Turamushaka rwose, yego. Ni hano, dore nguwo. Ni hariya? Niho, dore. None se reka nkubaze. Yego. Ngo mwabimenye ryari se? Mwabimenye ryari? Wabimenye moto yari yarabuze. Twe twagiye, umuntu bamuteje inzoka bwoko kira. Iza hano mu rutoki? Iza mu rutoki, dore ngaho, dore ni hari. Tuye hano hafi? Ntuye hano hafi ahubwo. Aha, kameramani afashe, fashe neza. Musa, bimeze bite? Bimeze neza. None se birani bikimara? Hano ni ibintu byabaye by'ibitangaza rwose. Nanjye bari banyibye, nari maze igihe kirekire ndafite moto, barayijyanye, narayiparitse bahita barayijyana. Noneho nagiye kumva kuko hari umuganga nanagiyeho, arambwira ibyo ngomba gukora, maze kubikora. Arambwira ngo genda ujye ahantu runaka. Nahageze nsanga inzoka ziri kuriya mugabo, zamwizingiye mu ijosi. Ameze kuri? Ameze kuriya, dore uburyo yabaye rwose. Muganga, niwe wagize ute? Wari wambwiye ko biriya bintu mbikore nk'uburyo nabikoze, kandi nabikoze, byagenze neza nk'uburyo yari yabintegetse. Ese wowe wamubwiye kujya moto bahita bamuteza inzoga kuriya? Namubwiye ngo amafaranga 110,000. Ndayamuhereza kuri telefone. Amaze kuyashyira kuri telefone, arambwira ngo uzagende ufate ubutaka ubushyire ahantu runaka, namara guhagera uzampamagare, numara guhagera uzampamagare. Genda afata bwa butaka mushyiraho, ngo genda hahandi washyize bwa butaka. Yamaye kwaguye. Ngo genda hahandi washyize bwa butaka. Yamwizingiyeho nda. Rero nta kibazo, kuva hano abantu bavuze ko kuva mu gitondo yari ari ahangaha. Yari ari aha ngaha, yari ari aha rwose. Kameramani agira hino. Inzoka ziri hose. Yahageze mu gitondo. Yahageze mu gitondo, dore yahiriwe, none dore zamukubise hasi. Ubu bujura rwose, ariko uyu muganga natwe tugiye Moto kumu yanjye rwose, iriya ni moto yanjye, nk'uburyo yabintegetse niko byabaye. Ni moto yanjye, yenda kumva. Ni moto yawe? Ni moto Wari yanjye wazi rwose. igihe warayibuze se? Iyi moto yari ataramara amezi 6 rwose. Niyo wari uyibuze? Niho nari nyibuze. Oya, nayiguze, nari nyimaranye amezi 6 nyiguze. Noneho nari nyimaranye Yabaye nka data do ukwezi kumwe kuri konyine. mujyamo, irimo iramujyamo. Ubwo mwaturangira. Okay, uwo muganga wabikoze biraza kugenda bite? Uwo muganga yabikoze. Yesu we, kamera hano niko uwo muganga, biragenda bite kugira ngo bimuveho? Muganga yari yambwiye ngo nimara gushyira yantegetse ibintu ndi bukore. Nkimara kumuha amafaranga 110,000, arambwira ngo mfate ubutaka mbushyire ahantu ya moto yanyuze iri kugenda. Ndabushyiraho. Arambwira ngo uwo muntu namara kugeraho nimukubite, singira ikintu mukoraho, ahubwo hite nyirute nihutira kumuhamagara. Ubwo rero kugira ngo mivaho, ni muganga twagira ute, twahamagara akareba icyo yagize ute yadufasha. Okay, muhamagare turaha tumenye ibyo ari byo kugira ngo dusobanukirwe. Muhamagare mubwire ntayerekane. Yego. Ntayerekane telefone. Muhamagare turebe tumenye ibyo ari byo, umuntu amuvugije twumve. Abaturage bahuruye. Muganga nawe yigikinya iki? Nese ubu wowe niki bigusigiye? Hoya, ikintu bibisigiye ni uko ngewe abajura dushaka kubaca muri iki gihugu, kuko umuntu niba uguze moto yawe ugasanga umuntu arayifashe, arayibye, arayijyanye, ni ikibazo gikomeye cyane. Urumva ni ikibazo gikomeye rwose. Yego. Shamana yanjye, ariko byari bisanzwe mu bamotari cyangwa ni uko? Byari bisanzwe. Muvugisha umumpe, vugisha uwo muganga umumpe. Vugisha uwo muganga. Vugisha uwo muganga. Aha, niwe muri kuvugana? Yes, hello. Ni wa mumotari. Ya bindi wambwiye. Umwe wari wibye moto. Wa wundi wakohereje amafaranga 110,000 mu gitondo. Umwe wari wareje 110,000, nkamubwira ngo agende mu isantere y'aho bamwibiye moto, umujura aba yayihagaruye. Yego, ni ngewe uwo nguwo. Uwo mujura namwoherereje inzoka ebyiri, yahageze, mwamubonye? Yahageze rwose, ndimo ndabona n'irimbiri irahari rwose, umuntu inzoka ziri kumuniga zigiye kumwica, n'imisaraba irahari. Njyewe nari nakubwiye ko ngomba kumwohereza ahantu. Yego muga. Hanyuma rero ugiye koherezayo amafaranga yandi wari wasigayemo. Urayohereza kuri iyo nimero yanjye. N'iyi ngiyi? Iyo nimero ukeneye niyo wampamagaraho. N'abanyamakuru bari bahageze rwose, abanyamakuru buzuye aha ngaha, bari baje n'abaturage bose bashungereye. Vuga. Mumpereze. Ibi bintu aha ngaha, inzoka yomeye ku muntu na moto, ndetse na moto, ibi ni ibiki? Njyewe ni ukuvuga ngo umuntu yaba yibye, yaba njyewe mfite umuntu dufitanye ikibazo, ari uguhana ndahana, ubereye nabi abantu bose njyewe abafasha, waba utabyara, waba ubyara, ukagira ikibazo urampamagara, yaba ari n'uwakwibye, yaba uri muri Amerika, waba uri mu Rwanda, aho waba uri hose. Rino rise kuko ndeba hari n'umusaraba uruhande rwe. Ni ahantu ngewe inzoka zaturutse, aho hantu bashyinguwe, ngewe ngira uko nkorana n'amahembe n'urushiko. Cyangwa ni cyane ibidayimoni muga. Iyo umpamagaye ukambwira ikibazo, ngenda ndagufasha, ikibazo icyo ari cyo cyose uhita umpamagara nkagufasha. Muga, cyangwa ni ibidayimoni byaturutse hariya mu ntuzi hari Ni umusaraba. ukuvuga ngo twe dufite uko dukorana n'imandwa zacu. Uranyumva neza? Eh. Ahubwo mufate ibishara by'amakoma. Ibishara by'amakoma. Mujugunye kuwo muntu, izo nzoka ziramuvaho. Ye kugira uyikubita cyangwa ngo mumukubite, kuva mubonye moto yanyu, nyiri moto ahita ayisunika, ayimuvana impande, ye guhita ayigendaho, ayisunika ayimuvana impande. Mbe ndetse kuyigendaho. Wowe uyisunika uyivane ku ruhande, Bajya byibuze kumukubita igende ibishara. wagize iminota 10. Sawa, reka mbikore, reka nze. Reka nze. Mukupe ibindi bagiye gukubita amashara. Yisoreje ahangaha, biriya bintu ni nk'ikintu kasitari mu izina rya Yesu, n'ibinkurikire we kamera twigendere.